Aho bita Addis Ababa muri Ethiopia, yajyanye n'indege yitwa Ethiopian Airline. Muhire Kevin yari yambaye umupira mwiza rwose w'umweru wanditsemo MK, brand ye kabisa iriho umwami, yanditseho ngo MK, bisobanuye Muhire Kevin. Umupira w'umweru n'akabage gatoya k'umukara rwose, ameze neza cyane, yambaye n'agasaha keza cyane kabisa. Ubona ko rwose yari afite akamwenya, avuga ati: "Ngiye gukorera icyo bita ifaranga." Muhire Kevin yabwiye abareye ati: "Anytime mwakongera gukina serivisi zanjye, aho ni mu rugo. Abantu bambeshye ngo nshaka kujya muri mukeba, ngo ndi kujijisha, ndi kugira ute, nuko ntari mpari ngo nivugire, tuba turi mu ikipe y'igihugu. Ariko abo bantu babayobeje, mubirinde, mubirinde, mubirinde." Muhire Kevin yabwiye abantu bo muri Rayon ati: "Mbifurije amahirwe masa, reka nanjye njye gukorera agafaranga, ndebe ko akanyenyeri kabyimba." Ari nabyo abareba bamubwiye ati: "Mwana wacu, iyo uzumva ushakira kugaruka, uzaze tuzakwakira, uzaze rwose tuzakwakira. Twarabanye, tubana mu bihe bibi, tubana mu byiza, waduhaye ibyo wagombaga kuduha, wenda ntacyo tugushinja." Nta kintu Kevin bamushinja pe, ntacyo ashinjwa, nta kintu ashinjwa. Hanyuma rero ubwo nta kindi, abareba bamuhaye umugisha, bamuhundagazaho umugisha wabo, baramubwira bati: "Genda ukorere amafaranga, genda urye amafaranga, utuze amafaranga." Yo muri Jamusi, iyi Jamusi igiye kuba igikoko. Iyi Jamusi igiye gutwara Muhire Kevin, namenye ko iri mu biganiro byimbitse n'umusore bita Emmanuel Arnold Okwi. Si ikipe wenda igiye kuzajya igura mu Rwanda gusa. Ikipe ifite akanyenyeri, ikipe ifite ikintu bita urunyenyeri, nta nubwo ari n'akanyenyeri, ifite urunyenyeri. Ikipe ikanda urunyenyeri rukomeye. Muhire Kevin agiye kujya kubitwa 4 cy'idolari every month, kimwe 4000 by'idolari. Uzi miliyoni zirimo? Idolari rimwe ngo riri ku cyane sofa kano kanya, ngo bari 4000, ubwo 1000 ni miliyoni na 400. Ajya kujya ahabwa hafi esheshatu. Haba Muhire Kevin azaza. Ahubwo Muhire Kevin yigeze kutubwira ati: "Njye mbaye perezida wa Rayon Sport, natari mfite amafaranga," ati, "naza nkiyamamariza kuba perezida wa Rayon, nkatanyikora ikaba nka Real Madrid." Ahubwo Muhire Kevin nagenda akorera akanyenyeri kenshi, azaza nawe ahita aguramo imigabane myinshi, avuga ati noneho. Muhire Kevin amizi iyo Rayon yatsinzwe ntasinzira. Aba rero bamuhundagajeho ikintu bita umugisha, baramubwira ati: "Muhungu wacu, genda upagase, jya gupagasa." Iyo umuntu agiye gupagasa ajyana umugisha wa kibyeyi. Natwe nk'ababyeyi bawe twarakureze, urabizi, uva mu Isonga waje muri Rayon, uragenda ugapagasa, ukajya muri za Kowete, ukagaruka tukakwakira, ukaduha ibyo ushoboye kuduha, bikemera cyangwa bikanga nta kibazo, ukongera ukajya gupagasa ubu.